Haleluya. Reka dushime Imana ko yagiye kuduha amahirwe yo kugaruka hano kugira ngo twongere tuganire amagambo yaba yadushyize ku mutima, cyane ko turi mu bihe bikomeye cyane aho abantu bagomba kwiga ibyanditswe by'umurongo ku wundi kugira ngo basobanukirwe byinshi biri mu ijambo ry'Imana. Dore ko Yesu yavuze ko nta kintu kimwe agomba gukora adahishura abagaragu bayo. Ibyo rero turabibona neza cyane mu ijambo ry'Imana uko yabivuze. Niyo mpamvu insanganyamatsiko y'ibyigisho yacu ni uguhishura kwa Kristo mu isezerano rya kera n'irihe. Ariko tugize amahirwe atangaje ko tujye gusimbukira muri Matayo, tukagira amagambo tugiye kuhaganirira mu rwego rwo kugira ngo insanganyamatsiko yacu igende yumvikana neza. Dukurikije uko twabitangiriye mu ijuru, tukabona ukuntu mu ijuru habaye intambara, tukabona ukuntu Mikayeli yatabaye kurwanya nkuko tubona mu byasho 12:7, tukabona ukuntu ijuru ryose ryatsinze cyane ko habaho guhitamo, hakaboneka umugabo ujya kuri Lusiferi, hakaboneka n'umugabo usigara ku Mana. Iyo ntambara yarakomeje kandi igikomeje. Bavandimwe, mu byiteho cyane kuko iyi ntambara nubwo abantu bashaka kureba mu ishusho yo kubona ko Imana iri n'itsindwa dukurikije uburyo ki amategeko Satani yibasiye akagenda yakuraho, ariko bizasoza itsinze. Bizasoza itsinze mu buryo butangaje kandi ntabwo bitinze, turi buze kwibona vuba muri iyi minsi. Reka dusenge rero tujye mbere. Uhoraho Mana ikiranuka, ntawe ukeneye gupfukamirwa usibye wowe, haba icyubahiro. Utugira amahirwe meza, tuje kugumya gusangira amagambo yawe. Turasaba umuntu wese uteze amatwi icyigisho ndetse nanjye ubwanjye urimo ukigisha nk'uko Imana yamye kutwihangamo, kandi igihe isi yibasiye kukurwanya mu buryo bukomeye, igihe isi yibasiye ibyanditswe byera ndetse n'amahame n'amategeko yawe, abana bawe tuguteze amatwi muri iki kiganiro uyandike mu mitima yacu, ngwino urusheho gukorana natwe biruseho kandi ubwiza bwawe burusheho kutugaragaraho mu izina rya Yesu, amen. Mu nsanganyamatsiko dufite nifuje ko tuganira muri Matayo 24. Hari icyigisho bavandimwe nifuje ko tuganiraho imirongo mike. Icyigisho kirakomeye, ariko nifuje ko tuganiraho byibuze imirongo ibiri banza. Imana itugirira neza ikagumya kuduha ibihe, tuzagumya kugenda tuganira n'indi mirongo ikurikiyeho. Matayo 24 umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Iyo usomye amagambo abanza ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Bavandimwe, ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu biratangaje. Yesu ubwe aya magambo niwe yavuze, yerekana ibyerekeye ko afata kurimbuka kwa Yerusalemu abihuza no kugaruka kwe. Ushaka kugira ngo umenye ibyo kugaruka kwa Kristo, ushaka kugira ngo usobanukirwe neza, wakwiga ibyo kurimbuka kwa Yerusalemu. Biratangaje kuba uyu munsi none tuvugana Yerusalemu yararimbutse. Uyu munsi none tuvugana hari ibimenyetso byabaye kuri Yerusalemu. Uyu munsi none tuvugana abantu bashobora kwiga mu mateka, ariko ntibari basobanukirwa nuko byagenze ngo baze babihuze n'igihe tugezemo. Ariko aya mahirwe Imana duhaye nagira ngo tubihuze turebe neza. Reka tugende mbere yuko Yesu yigisha iki cyigisho cyo muri Matayo 24 cyangwa se akigisha abigishwa be. Yari amaze kwigisha mu rusengero kugira ngo ubone neza usoma Matayo 23. Hari umuburo ukomeye yari amaze guha ishyanga ry'Abayuda. Hari umuburo ukomeye yari amaze guha abayobozi b'Abayuda. Hari umuburo ukomeye yuko icyo yashakaga cyose yagisobanurira Abayuda, agisobanurira abayobozi b'Abayuda kugeza ubwo neza batsiratsije bafata icyemezo cyo kumwanga. Iyo usomye Matayo 23, Yesu hari icyigisho y'igice kirekire, ariko bigeze ku murongo wa 13 Yesu ahurira abafarisayo n'abanditsi. Byageze ku rwego asigara avuga ati abafarisayo n'abanditsi cyangwa se abayobozi b'idini ntabwo nta kindi kintu nakora, reka baburire baha amahirwe, reka baburire bagira umugisha, maze igihe cyose baba bagize amahirwe yo gushaka kumenya ibyanjye,
igihe cyose baba bagize amahirwe y'uko n'abaraje muri iri cyanga, reka uyu munsi nkora ibishoboka byose, reka babwire bavandimwe iki cyigisho cyo muri Matayo 23 guhera ku 13 ugisomye ukareba imiburo Yesu yatanze, kiri mu byigisho yatanze, ayitangana wagira ngo harimo n'amahane. Kubera iki? Yatavuga ati umurongo 13, ariko mwebwe n'abakoresha mwaryarya mwe muzabona ishyano kuko umugabo ubwami bwo mu ijuru ngo abantu batabwinjiramo, namwe ubwanyu ntimwinjiremo, kandi n'abashaka kubwinjiramo ntimubakundire. Amagambo arakomeye cyane. Yagaragaje umurongo w'uburyarya bw'abafarisayo, agaragaza umurongo w'ukuntu banga kwinjira bakabuza n'abashaka kwinjira. Ahari iki cyigisho Yesu yabwirije abafarisayo cyakirimo amahane akomeye, ku buryo ugisomye uyu munsi urabona ukagira n'abafarisayo bagisomera cyangwa se abayobozi b'idini runaka ukakibasomera, sinzi ko mwakiranuka. Ariko Yesu kubera ko yari amahirwe abonye kandi igihe kimwe kigeze ku musozo, yababwiye abahereye ku murongo. N'umusome iki gice yagizwe ati mwabituro mwe, ariko ati mwabagufwa mwe, oya arabwira ati muri ibituro bisizingwa mirongo icyo abahanuzi. Ndababwiza ukuri, Yesu yigisha ikigisho ababaye. Gufata ishyanga yari yarahaye imyaka 190 kugeza ubwo avutse ntibabyemere kubera umwanzi, kugeza ubwo akuze ntibabyemere. Muri wa gice cya 3 kugeza ubwo abibwiye ati ninjye mutsima mugiye mwereka mu butayu ntibabyumve. Noneho yageze ubwo aberurira hagati muri iyi ndyarya ati mwabituro bisizingwa mwe. Ako bavandimwe, Yesu ntabwo yabikoze kubera ahari wenda ukundi kuntu cyangwa se ntiyabikoze kubera urwango yari abafitiye. Urukundo rwa Kristo rwamuhataga. Icyo nshaka kubibwirira cyako dusoma tukakumva na gatatu twije muri Matayo 24. Yarakigishije ababaye afite agahinda kenshi, abigishwa be baraho, abafarisayo bose bari bicaye mu ntebe z'ibyubahiro, abagakura asigisoma neza. Bigeze ku murongo bamuteze amatwi, bigeze ku murongo wa 35 noneho ababwira amagambo aremereye. Umuhera ko mugirwaho n'amaraso yose y'abakiranutsi yaguriye ku isi. Yafashe amaraso yose y'abakiranutsi yabayeho ayigereka ku bafarisayo. Bavandimwe tujyana muri iki cyigisho, impamvu Yesu yageze ku bafarisayo cyangwa se irishyanga ry'abayuda, nibo bari bafite amahirwe y'agakiza ko kugira ngo bahereze isi, yari bihereye hejuru. Ariko kuko bakoze inshingano yabo nabi, kuko bakoze inshingano yabo, ibyo bagombaga gufashisha abantu bakabyikumana nabo ntibakize, yafashe mu maraso y'abarimbuka bose yabagerekaho. Niyo mpamvu iyo umenye umuburo wose w'agakiza, ukagirwa amahirwe y'uko umuburo ubonetse mu mutima wawe, uhamagarirwa kujyana umuburo, kuko niyo utawujyanye amaraso y'abantu bazarimbuka runaka ushobora kuzayabazwa. Kubera iki? Twahamagariye gukira ngo dukize n'abandi. Niyo mpamvu Yesu yafashe ishyanga ry'abayuda, kuko Imana yarabicishije iby'agakiza. Bavandimwe, uyu munsi none twabicishije iby'agakiza byuzuye. Niyo mpamvu kuko ruhande niba hari umucyo umenye runaka, ugomba guhamagarirwa kuwujyana. Ntabwo ari ngombwa kuba wenda wamenye byinshi. Nimushaka kubyumva neza muzasoma icyiciro cy'Idekapoli, umuntu yisukishemo amadayimoni yahise yihuta cyane ajya kubwira inkuru nziza y'ibyamubayeho. Ubwo rero niyo mpamvu umuntu wese ahamagarirwa kujyana mu Imana imuhaye igihe hari icyo wakoze mu mutima wawe. Ariko abayuda bakoze ikintu gikomeye. Yesu bigeze ubwo bigeze ku murongo wa 36 abagereka amaraso y'abantu bose bazarimbuka. Niyo mpamvu inshingano twahawe muri iki gihe gikomeye ni inshingano yo kubwira abatuye isi, ni inshingano yo kuburira abatuye isi. Iyi nshingano ntabwo ari y'umuntu runaka, ahubwo iyi nshingano ni y'umuntu wese wamaze gukubitana na Kristo. Iyi nshingano ni y'umuntu wese wagize icyo akorwa na Kristo, ahamagarirwa kubwira isi, kandi isi ahamagarirwa kubwira guhera hatuye bavandimwe. Uyu muburo rero urihutirwa cyane. Maze ageze ku murongo wa 35 aho twaba tugeze, uhereye ku maraso ya Abeli umukiranutsi ukageza ku maraso ya Zakariya mwene Berekeriya, mwiki hagati ya hera h'urusengero n'igicaniro. 3:6. Ndababwira ukuri yuko ibyo byose bizasora kuri iki gihe. Ese amagambo aremereye. Ndababwira ukuri ko ibyo byose bizasora kuri iki gihe. Niba yavuze kuri iki gihe, ubwo ni twebwe, ni wowe nanjye woneza amatwi. Kandi niba ibyo Abayuda kubishyira mu bikorwa byarabananiye,
ubwo uyu munsi wa none abayuda ni wowe nanjye biradusaba inshuti zanjye biradusaba gufata umucyo wose w'abayuda banze tukongeramo uwo twamenye nk'abadivantisite w'umunsi wa karindwi tukongeramo n'uwo twiga mu buhanuzi bo batari bazi ndabavuze ukuri ko icyaha cyacu dushobora kuzikubirwa inshuro nyinshi tuzabazwa n'Imana kurenza icy'abayuda kandi niko byanditse mu ntambara ikomeye ariko umurongo utangaje na karindwi Yerusalemu wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho ni kangahe nshaka kubundikira abana bawe nk'uko inkoko ibundikira imishwi yayo mu mababa yayo ntimunkundire. Aya magambo Yesu yavuze arira kugira ngo ubyumve neza. Uyisomye muri Luka 19 kuri ku 41 yari marira ni kangahe ho yavuze amarira aturika cyangwa kukubundikira n'ibimenyetso byo kuza kwa wari habyerekana ariko ntabwo ushaka gukira ati ni kangahe cyangwa kukubundikira ngo mukire mu mababa yanjye ariko 38 ngiye gusoma uraremereye. Uyu murongo uramereye niyo fundateri cyangwa se niyo fondasiyo igiye kutwinjira muri Matayo 24. Uyu murongo nshuti uwiteho cyane kuko ngiye kuvuga ibintu bikomeye. 38 dore inzu yanyu muyisigira umusaka. Dore inzu yanyu muyisigira umusaka. Ibintu biraremereye. Impamvu aya magambo yose aza mu nzu yanyu muyisigira umusaka. Kuki urusengero Yesu yaratinyitse kuvuga ngo inzu yanyu muyisigira umusaka? Ndashaka kugira icyo ruvugaho. Abayuda urukundo rwo gukunda urusengero bari bararutishije Imana bavandimwe. Urukundo bakunda ku rusengero n'imbaraga bari barakoresheje bazubaka rwaragiye rusumba ubwo bakundaga Imana. Ibyiringiro byabo byose bari barabishyize mu rusengero. Ibisomye neza kandi uko byari bikunze urusengero cyari ikintu gikomeye cyane muri Israel. Uru rusengero bari bashyizeho ibyiringiro. Iyo usomye neza amateka agaragaza ko Imana niyo yatanze amabwiriza kugira ngo rwubakwe. Mubyumve neza kurukunda kwabo byari bifite aho bishingiye. Ariko Imana yavuze amagambo akomeye ngo ngiye kubakura icyo mwahozagaho amaso. Iyo usomye amateka ugasoma mu Kuva 25 umurongo wa 8 Imana yahaye Mose amabwiriza y'uko iyo nyubako izaba imeze kandi inyubako yo mu butumwa bwera mu ntebe y'ubutumwa bwera nturi hagati muri mwebwe. Reka bwo icyo gitangaje Imana niyo yifuje ko ubwo butumwa bwera bubeho ko yari isabana nayo. Ubwo butumwa bwera Imana yatanze ngo bwubakwe bwasaga n'ubwo mu ijuru. Ni ipice y'ubwo mu ijuru kugira ngo tubyumve neza. Imana imaze kurema umuntu Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni niyo yakebye ingobyi mu ngobyi ya Edeni. Twarabibonye mu byigisho ababikurikiye barabyumva neza. Niyo nababwiye ko Edeni ntabwo ari isi. Icyo mucyumve neza twarabisomye ntabwo Edeni ari isi. Ntabwo Edeni yari isi ahubwo Edeni ni ingobyi y'Imana yahozeho na mbere hose. Niyo mpamvu Imana imaze kurema umuntu isi nubwo yatunganye ari nziza ariko ntabwo Imana yahise imukira mu isi. Yakebye inzu yafashe inzu nziza umuraza tuzwamo. Ubwo bwari ubuturo bwera bwa mbere bwabonetse ku isi ni ingobyi ya Edeni. Ubuturo bwera bwa kabiri tubona mu Kuva 20 ndagira ngo tujyane twumve ni kuki Yesu ngo dore inzu yanyu muyisigira umusaka. Bavandimwe iri jambo riremereye cyane ndagira ngo mubyumve neza. Kuva 25:8 kandi mu ndemera ubuturo bwera ntabwo Imana yifuje guha abantu ubuturo bwera bari mu Egiputa. Oya ibyari gushoboka kuko mu Egiputa ntabwo basenga. Ndabona kukivuga mu byigisho muzakurikira ntabwo mu Egiputa basenga. Niba abantu bari ntibasenga icyo bakora mu muri Egiputa ni ugutanga ibigirwamana. Maze bigeze ku 8 Imana itanga amabwiriza Abisirayeli kuko bamaze kwambuka inyanja itukura. Maze ibabwira ko bagomba kuri mu buturo bwera ikazi gatura muri bo. Bavandimwe usibye na hariya Imana yatanze ibwirizwa. Iyo usomye mu Itangiriro 28 naho bagiye kubigaragaza neza kugira ngo asobanukirwe n'ubuturo Imana yifuzaga kugira ngo ature muri yo. Na Imana iteka ryose yifuzaga kubana n'abana bayo n'umugambi w'Imana. Bavandimwe Imana yadukunze cyane ku buryo ku murongo wose ku bisi yaremwa Imana yifuzaga kubana n'abana bayo. Ariko ikibabaje abantu barabyanze. Abantu bahisemo gukunda umwanzi. Oya ubwo umuntu tereka ibintu nibi bizakwangiza. Oya ubwo umuntu tereka kwitukuza bizakwangiza. Oya ndetse n'abagabo bakabimubwiye ariko umuntu akareka akabikora. Ikiboko abantu bakunda ibintu bibagiza kubera ko umwanzi yamaze kubatwaza igitugu. Aha rero
Yesu ngo inzu yayo muyisigira ari umusaka. Twihuta kugira ngo mwumve neza. Iyo usomye ugasoma nko Gutegeka kwa 2 umurongo wa 27 wenda umurongo wa 8 reka tuhate twumve cyangwa 27 umurongo wa 8 harabwira ngo uzandike kuri ibyo bibuye amagambo yose y'amategeko wandikishije gukeba inyuguti zisomeka. Ibi bishatse kuvuga ngo kirero turi kuri urusengero kugira ngo byumve neza. Uru rusengero cyangwa se ubuturo bwera bwabaga buri ibisate 10 by'amategeko y'Imana. Kandi ibyo bisate 10 by'amategeko y'Imana nibyo Imana yabwiye Mose ngo uzabyandike. Biri mu Imana yiyandike ku giti cyayo. Uyu usomye neza ukabona kuno mu butayu Imana y'Ibana n'Abisirayeli muri iryo hema bagenda baryimura byageze ku gihe cyo kwimika ubwami. Igitabo cya Samuel cya 8 muzabona neza ko ababarizwa ubwo bandi Imana bifuza ko no bayobora abantu. Ariko icyo ushaka kugira twihute uru rusengero bigeze ku ngoma ya Salomo ni wubatse urusengero. Nubatse urusengero rwa mbere rw'Abisirayeli cyane ko Imana yabuje Dawidi kubwubaka ko yaramenye amaraso menshi cyakora imwemerera yuko umuhungu we Salomo azabasha kuba kuri urusengero. Bigejeje muri 605 Nebukadinezari ararusenya arabanyaga. Uru rusengero rero bari barubatse Yesu tutunze mu musijya w'umusaka ni rwa rusengero mubatse bavuye Babuloni. Rero byubatse bavuye Babuloni. Kandi uziko bavuga ko isuri muri Nehemiya no muri Ezira hagaragaza ko ubwo rusengero ubwiza bwabo buzarutugambe. Ibyo byarishitse kuvuga ngo iki ubwiza bw'urusengero bwa mbere ni igihe Salomo yubakaga urusengero ariko kurutaha Imana ikizirika rutaha ikabana umuriro ikagenza gute hakabareka ibiryo by'inkuba hakabareka ibintu bidasanzwe abantu bose bakabona ko inzu y'Imana yatafye kumugaragara. Ariko babaga batangaje ariko ubwo mu isezerano ry'igihe cyo kuva Babuloni ngo Yesu yari yizaza kurutaha yaje kurutaha maze aje kurutaha bene rwo bari barushinzwe bene rwo bashinzwe kururinda bari barakunze urukundo rutangaje ruruta nyiri urusengero. Maze Yesu arebye urukundo bakunda urusengero Yesu arebye ukuntu babaha umutima wose ahita bati inzu yanyu muri sigiye ari umusaka. Aya magambo araremereye kubwira abayuda ko bakunda isengero kurenza Yesu n'uyu munsi uramutse bivuze aho baterwa amabuye nk'uhambazi. Kandi mu minsi y'imperuka abantu bakunda isengero kurenza Imana. Oya abantu bazatanga igihe cyo kubaka isengero. Oya abantu bazazikunda. Umva ku buryo isengero bazazirimbisha. Ariko igitangaje bazaba banga Imana bagiye kuyisengeramo. Aho ubwibone bw'agasuzuguro bwari buzamuka mu ishyanga kugeza ubwo urusengero rwari gitanga. Inzu yayo mu isi yari umusaka. Abantu bazagira ubwo bashaka gushakira agakiza mu nsengero ariko ndababwiza ukuri je ko bwamagambo akomeye cyane. Ntabwo gakiza kabonerwa mu rusengero agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo gusa. Yesu ashimwe cyane. Bavandimwe Yesu avuze aya magambo abigishwa bahise barakara. Abigishwa rabo babimfishe neza barazi batako se urusengero nubwo muri Israel hari habarutse ubupagani bose bemera ko urusengero ari inzu y'Imana. Nubwo uko byari bimeze kose bose bemera bavuga bati urusengero rwose Yesu avuga inzu y'Imana muri Siyoni umusaka. Usibye nabo nabigishwa ukurikije ko nyubako yubatse biyumvisha ko ibyo Yesu avuze abeshya. Maze bigeze kuri cya 24 ko tujya gusomera 20 muri iki gisho cyacu ibyerekeye kurwa kwa Yerusalemu no kwa Yesu. Bigeze kuri 24 wa mbere Yesu amaze kuri icyo cyigisho ndababwira ko yuko mutazamura uhereye none kugeza ubwo muzavungwa ahubuje mu izina ry'Uwiteka. Maze bigeze ku murongo wa mbere abigishwa baramwegera. Yesu asohoka mu rusengero amaze kuvuga ko urusengero ruhindutse umusaka. Baramwegera akigenda abigishwa be baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Bibiliya kuyiga no gutekereza ntabwo ari ikinyamakuru. Kubera iki Yesu yaramaze kuvuga amagambo aremereye ko inzu yose ijya ari umusaka. Ariko ikiganiro kubera ko abigishwa cyari cyabababari cyabakoze ku mutima bari bumvishe ko ibyo Yesu avuze abeshye bashaka guhinyuza. Ntabwo bamubajije ibyo kwihana, bamubajije ibyo kuntu bakora ibitangaza, bamubajije uko byamera,
baje kumubaza iby'urusengero bati tubwize ukuri. Abigishwa baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero, bashatse kumwereka inyubako y'urusengero. Kandi impamvu bashatse kumwereka inyubako y'urusengero ni iki? Yesu yari yihaye ibintu byo kuvuga urusengero, avuga ko inyubako yabo basigara ari umusaka. Muri make yashatse gupfobya urusengero, abigishwa nkaho byarabababaje, maze bashaka kumubwira ati ariko rero Yesu nubwo wavuze ko izo ari umusaka, twebwe reka tukwereka ubwiza bwayo. Batangira kumuratira. Bavandimwe, inyubako y'urusengero ndagira ngo byumve neza ibi. Reka tujye muri Mariko twumve. Hano tubonye ko batangiye kumwereka imyubakire y'urusengero. Tujye ku murongo wa 24. Reka tujye muri Mariko twumve. Barimo baramuratira. No murongo turi. Mariko 13 umurongo wa 1. Ubwo tujye kurebaho uko Mariko yabyanditse. Avuye mu rusengero, umwe mu bigishwa arabwira ati, mbega amabuye, mbega imyubakire, mbese umwigisha urebera. Mariko we umwe mu bigishwa akavuga ati, nubwo uvuze inzu yawe yacu tuyisigira ari umusaka, ariko warebereye ibyo byose bya zahabu waroye. Bavandimwe, abigishwa bashatse gukosoza Yesu imvugo. Bavuga ati rero nubwo waruhubutse ukabakeza mu musaka tojya gutukwereka ubwiza bwayo, ntabwo uritegereza amabuye yayo ngo yayirebe. Wabonye ririya buye? Waribonye? Wabonye imyubakire yayo? Muri make bashatse gukosora Yesu ubyo yaravuze haruguru, basanga no kwita bamwereka ko impamvu akeneye gukosorwa nahere kuri ayo mabuye yubatse. Tubaze Luka nawe uko we yabyanditse. Turimo turareba uko bagiye babyandika. Batari kuba mu murongo wa mbere wo muri Matayo 24, abigishwa bashaka gukosora Yesu. Bavandimwe, ikigisho kirakomeye cyane, ariko ndabizi neza ko turi musanzwe ngo guhishura kwa Kristo mu isano rya kiraniriye. Kurikira tujyane biri bijyaho biruhuriye kandi biratangaje kuri gusanga ibi bihuye. Yesu nose bivuze. Mariko 21 dushaka twahera ku murongo wa 5. Kurimuka kwa Yesu mu nubwo kwa Yesu. Nuko bavuga iby'urusengero uko rwarimbishijwe n'amabuye meza, mutega amatwi. Luka we yaratanga. Luka agiye kwandika iby'urusengero, ibintu biratangara cyane. Umva amagambo yaruvuze. Nuko bavuga iby'urusengero uko rwarimbishijwe n'amabuye meza n'amaturo. Haleluya. Bavandimwe, urusengero rwabatswe n'amabuye meza n'amaturo. Abantu bari baratanze amaturo yo kubaka urusengero, bagura amabuye meza y'igitangaza, bagura amabuye meza cyane kugira ngo kubaka urusengero kugira ngo barurimbishe. Niyo mpamvu ngo bahari barimbisha urusengero, baragize ngo barurimbisha amabuye y'igiciro, ikindi bashyiraho n'amaturo yabo. Muri make abigishwa bashatse kwerekana yuko amaturo n'amafaranga batanze ku rusengero Yesu adakeneye kuyatesha agaciro. Kandi no mu minsi y'imperuka baramaze bakunda isengero kurenza Imana. Bashatse kumukosora ati oya, uru rusengero twahimbye amafaranga turayazana, uru rusengero twakoze ibishoboka byose turarwubaka, uru rusengero twikopesheje amadeni turarwubaka, uru rusengero rwatubijije icyuya, uru rusengero abana bacu baretse amashuri kugira ngo turwubake, uru rusengero buri muntu wese yaritanze. Luka tugiye ngo n'amaturo yacu twarayanze turarwubaka. Ni gute wava gutusigira umusaka? Muri make abigishwa ba Yesu bari bamwereka inzira yuko nawe yararengereye. Yesu ashimwe. Nyamara Yesu yararengereye. Bashatse kuvuga ko yararengereye, bashaka kumukosora. Muri Luka we ashatse ko bashatse kumwerekana ko amaturo batuye. Bati twe rwose reba twashizeho n'amaturo yacu, amabuye yaratuvunye, reba abantu baritanze, abantu bagiye mu matsinda rwose barahiga, urusengero rwabonetse bamugaragaza ukuntu rwabonetse bigoranye, bamugaragaza imbaraga bashyizemo, none Yesu yihindure ngo basigare umusaka. Nshuti, ijambo rya Yesu riremereye kwezi ukabona gutekereza. Yesu batera muri Matayo 24 wa murongo wa mbere, ndashaka ko tubanza kugarukaho kugira ngo tujye ku murongo wa 2. Buriya bamugaragarije impamvu ko urusengero rukeneye kwitabwaho kandi koko, kandi bashaka kumwereka ko mu byo bagomba kwirata n'urusengero rurimo. Reka bagire ikintu gitangaje. Yesu ubwe abigishwa nubwo bashatse kugerageza ngo bamukosore, hari icyo cyakoze gikomeye. Yesu uyu munsi none abantu bafite ibyo birata. Uyu munsi none bavandimwe, aba bantu turimo tureba, iki turimo tureba, ndagira ngo mumenye abantu Yesu yakigishije.
ntabwo iki cyigisho Yesu yakigishije abantu. Munyumve, ntabwo Yesu yize cyigisha abantu. Ntabwo icyigisho Yesu yize akibwiriza mu mavuna. Ntabwo na rimwe rya Kristo icyigisho yize yigishamo. Ntabwo icyigisho Yesu yize cyigisha abafarisayo. Mubyumve neza abahurikiye. Oya rwose. Ntabwo icyigisho Yesu yaba yakigisha itsinda runaka, ahubwo iki cyigisho yagiteganyije abigishwa be nabwo kugira ngo akibigishe. Nusoma ku mirongo 3:24 tutari mugeraho muri cyigisho, yarabanje arabafata abasohora mu rusengero abajyana ku musozi. Icya kabiri arabanza arabicaza. Ntabwo ibintu byo kuza kwa Yesu no kwibuka kwa Yerusalemu nta muntu wabyiga ahagaze ngo abyumve. Ntibishoboka. Ndabona ko ntabwo bishoboka. Birasaba ko abantu bicara hasi. Niyo mpamvu Yesu yamaze kubwiriza icyigisho mu rusengero. Arangije agisohoka mu rusengero batangira kumugaragariza impamvu urusengero ruzagumya guhabwa agaciro. Nizo ngiye kuvugaho nkeya. Bati mwigisha urusengero rwatuvuye. Reka babwire impamvu ya mbere bahise bagaragaza. Twebwe turi ishyanga ryatoranijwe, icyo ni icya mbere. Dufite ibitabo by'abahanuzi, icyo ni icya kabiri. Ese amabuye yubatse mu rusengero arakomeye, ngo twahinduye paje abo turimo tujyana. Twahinduye paje. Turimo turareba andi mabuye y'ubundi bwoko abantu bafite. Barimo kubwira Yesu ko bidashoboka ko urusengero rwasigara ari umusaka. Abishwe tabatabonye ntibishoboka. Dore amabuye twakoresheje, amabuye ni ibihamya by'abahanuzi. Dore amabuye twakoresheje twubaka urusengero. Dore dufite imizingo ya Yesaya. Dore dufite imizingo ya Yeremiya. Dore dufite imizingo ya Ezekiyeli. Dore dufite imizingo y'abahanuzi. Dore dufite amategeko y'Imana. Ni gute wavuga ko iyi nzu yasigara mu musaka n'iyo mizingo yose ibitse mu buturo bwera? Yesu ati hoya, muri isi wari umusaka. Uyu munsi wa none n'ubu abigishwa baracyarekera bavuga ko inzu atazaba umusaka. Ariko ndababwiza ukuri, inzu izaba umusaka kuko ni Yesu wabivuze. Uyu munsi iyo uganiriye ni ishyanga ryasimbwe ry'Abadiventiste ritari kubwira ati hoya twebwe inzu yacu irakomeye. Bavandimwe, ninza guhindura paje muze kunyumva. Inzu yacu irakomeye cyane. Impamvu kitera gukomera, dufite ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi kandi kuko ntabwo babeshye. Dufite intambara ikomeye kandi kuko ntabwo babeshye. Dufite ibihamya by'itorero kandi kuko ntabwo babeshye. Dufite indongozi kandi kuko ntabwo babeshye. Bagatondeka ibihamya. Bati none iyi nzu yacu ikomeye cyane, urabona wowe wavuga ngo izasigara umusaka. Ariko niba Yesu yavuze ko izaba umusaka, muvandimwe, nushaka kuza ufite ibihamya 1000, nushaka kuza ufite ibihamya bingana bite, uko ufite Bibiliya yose ifite umumaro mu mibereho yawe, n'ubundi inzu yawe ni umusaka. Nese ko ufite umumaro gukora ibyaha, ko ufite se imibereho itandukanye y'abapagani. Ibyo ni kugaragaza ngo inzu yawe uzasigara ari umusaka. Abantu zabo zamaze kuba imisaka zirimo ibirayi kandi n'imirayi bafite ibyo bihamya. Ni ibirayi birata ngo wabonye ibinye byiza byubatse inzu, wabonye ko hasohotse n'ibihamya by'itorero, wabonye ko hasohotse igitabo cya Daniel n'ibyahishuwe. Ibyo ntacyo bizakumarira. Inzu yawe ntabwo izakuza kuba umusaka. Bavandimwe, aya magambo yavuzwe neza. Inzu yawe izagumya kuba umusaka kandi amabuye ahari. Bavandimwe, nta kizabuza inzu kuba umusaka kabone n'ubwo amabuye y'igiciro yaba ahari. Kubera iki se? Mpamvu ushaka kubabwira bavandimwe ikomeye cyane, n'ubundi inzu izaba umusaka kandi abantu bafite ibihamya kuko amagambo yavuzwe na Yesu. Niyo mpamvu uzasanga nta watandukanye umukristo n'umupagani uyu munsi wa none. Kandi se umuntu akibaza ati ariko se kandi nubwo mufite ibitabo by'intambara ikomeye twabonyemo bitanga, kandi nubwo mufite ibihamya by'itorero, kandi nubwo mufite inyandiko z'ibanze, nkaba ndeba imimerere y'abakobwa banyu n'iy'abapagani ari kimwe, nkabona imimerere y'abagore banyu n'iy'abagore b'abapagani ari kimwe, nkabona imimerere y'abagabo banyu n'iy'abapagani ari kimwe, nkabona imimerere y'abayobozi banyu n'iy'abapagani yose ari kimwe. Ubundi inzu, reka babwire, inzu yanyu izasigara ari umusaka. Iki cyigisho kugira ngo kijye kumvikana, abigishwa bahise bagaragaza impamvu, kandi uyu munsi abantu barazitanga. Ntibabumvaga ku nzu yabo umusaka, baratanze amaturo, baraguze ibitabo,
babifite. Ntabwo zizavugwa kuba umusaka nuko waguze ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi. Oya. Ntabwo zizavugwa kuba umusaka nuko ibintu bitunze wawe mu rugo. Oya. Reka babwire. Ntabwo zizavugwa kuba umusaka nuko ufite ibitabo bita indongozi z'itora cyangwa se ufite ibindi biti inama ku mirire bikubuza kurya ibintu runaka kugumya ukabirya. Inzu izaba umusaka kandi izaba umusaka uyifite. Nimubwo kugira ngo izibe umusaka bavandimwe nkunda ntabwo uza ngo inzu yasenya. Reka ta rwose inzu yawe izagumya itahemo ariko Yesu yavuze ko izaba umusaka. N'ikimenyimenyi kugira ngo umenye ko inzu yawe umusaka uzajya ureba imibereho yawe urebe n'ijambo ry'Imana ufite urebe ko bihuye biratandukanye. Aya magambo avuzwe na Yesu ngo ndababwiza ukuri ko inzu yanyu muyisigiwe umuki ari umusaka bavandimwe. Iyo murongo najya mu rutiro kandi mwumve cyane yavuzwe n'Imana abibwira ishyanga ryasigaye abibwira abantu yatoranije barayafite ibihamya kuva mu itangiriro kugeza kuri Maraki bongeraho n'ubutumwa Yohana yari amaze iminsi ababwiriza nawe ubwo ariyizera abereka ibimenyetso by'uko agiye kugaruka ko ari we Mesiya bamwanga ku mugaragaro ariko biragaragara ngo kubera ko munyenze kubera ko mwanze umucyo mbazaniye ibihamya byose mugaragaza ko ari ukuri inzu muyisigi wari umusaka. Ndababwiza ukuri ko bagumye kuba mu materaniro bagumye kugendagenda bagumye gukora amavuna inzu zabo ari imisaka. Bavandimwe ucunge neza utareka inzu yawe yaba umusaka. Bavandimwe uyu muntu kujya gutumikaho Yesu ateshe agaciro ibintu byose bari bayubakiyeho abako ko ikintu cyose wakora nubwo ufite inzu nziza nubwo ufite ibihamya bingana bite ariko ntiwemere gukorana n'ijuru ntiwemere mu buri Imana itanga ibyo byose bizaba umusaka. Maze Yesu asohoka mu rusengero akigenda bigishwe baramusanga bashaka kumwereka imyubakire myiza y'urusengero. Bavandimwe uyu muso none abantu bafite dushobora kwerekana umurongo mwiza kandi boko nibyo tukazikana ibihamya dufite kandi boko n'ukuri ariko mbabwire nitutabigenderamo inzu zacu zizaba imisaka kandi ahantu henshi zaba zitangiye kuba imisaka. Ugenzura umutima wawe genzura uwanjye urebe ko inzu zitaba umusaka. Ubwo bari bamaze kubaka inyubako y'urusengero bamara ko basohoye ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi byinshi bamara ko batanze ibitabo by'intambara ikomeye bamwereka ibintu byose kandi kuko byari byo byari bikwiriye bamwereka ibihamya byose bibiliya yose bafite. Maze umurongo wa kabiri arababwira ati Yesu nutangiye kuvuga ikintu twabonye muri iki gice mbere ko Yesu avuga no murongo wa kabiri dushaka gusorezaho bari yamaze kubicaza. Ntabwo ko nta muntu wakwita ibyo kugaruka kwa Yesu ahagaze mubyumve neza ntibishoboka. Nta muntu wakwita ibyo guhagarara avuga uruguhagarara mu bitekerezo. Nta muntu ushobora kwiga ibyo kugaruka kwa Yesu afite ibindi bintu mu mutwe ntabwo byakunda ntibyajyamo. Nta muntu ushobora kwiga ibyo kugaruka kwa Yesu ngo abyumve igihe yaba afite plan yo kuguza miliyari ntabwo byakunda. Ibi bintu birakomeye cyane kuko Yesu yarabanje arabicaza ku musozi kugira ngo babanze bashire impundu bigije neza batuje. Ibyo kuza kwa Yesu no kuba kwa Yesu byigwa bicaye. Niyo mpamvu dufite indirimbo ya 34 ngo nicaye imbere ya Yesu. Birasaba kwicara imbere ya Yesu akagucura akagukura n'icyaha n'ikiri mu isoko akadutandukanya n'impamba yose. Ibyo nabikora kuko twicaye imbere ye. Niyo mpamvu bidashobora gukunda igihe cyose hatabayeho gutuza no kwicara imbere ya Yesu. Maze Yesu kuko yamaze kubicaza kuko bari bamuteza amatwi umva amagambo yatangiye kubabwira. Ubwo Yesu nutangiye kuvuga ubwo abigishwa bari ku muntu wa mbere wose nibo bawibariye bamwereka ibitangaza baramusobanurira bamwereka ko rwose ibintu bimeze neza maze umuntu akumva amagambo Yesu. Ndagira mbabwire ko uyu murongo Yesu yakubiyemo kuvuga kwa Yerusalemu akubiyemo no kuza arababwira ati nimurebe byose ni ibiki ibyo bihamya byose bamutoretse imbere munyumve neza. Ubwo icyo gihe bamwereka inyubako y'urusengero bamwereka n'ubwiza bwayo mutujyane ariko uyu munsi wa none mu murongo tugusomye n'iki nimurebe byose nimurebe ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi nimurebe byose muvuga nimurebe intambara ikomeye nimurebe abivuzweho byose nimurebe abakurambere n'abahanuzi nimurebe inama ku mirire nimurebe byose ibigize ibyo ngibyo byari byarafashe kubaka inyubako y'urusengero. Nimurebe byose mureba uretse mu magambo akomeye nimurebe biriya yose ko tugiga nimurebe byose munyumve neza bavandimwe nimurebe ibi byose mureba
ibi byose twishingikirijeho, ibi byose twako harimo tudasanzwe, ni muri ibi byose bidutandukanya n'isi, ni muri ibi byose byerekana ko turi ubwoko bwasigaye, ni muri ibi byose ni aya magambo yavuzwe na Yesu bavandimwe. Umva amagambo yakurikiyeho, ni mureba ibi byose ibyo abigishwa bari bashyizeho amaso byose barebaga, Yesu yongeye kuvuga ati ntimubyitegereze mu birebe. Umva amagambo yakurikiye yagiye kuvuga bavandimwe, yakizaho akabazo ati nimureba ibi byose. Umva amagambo yakurikiyeho, ndababwira ukuri, Yesu hano yararahiye. Usomye muri Bibiliya ukabona ahantu Yesu yagiye avuga aya magambo, wahaba. Ndababwiza ukuri yuko aha bwiravuze abo turi kumwe, aha nimurebe aha yaravuze ni mu mutima wanjye, ni mu mutima wawe, aho mu mutima wawe. Iri somo riratangaje. Ndavuze ko aha cyangwa se aho muri nge, yavuze aha, Bibiliya muri mwumva neza, abavuze mu mutima wawe, abavuze mu mutima wanjye. Ndavuze ko aha hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Aho mu mutima wawe ngo nimurebe byose ko dufite umwuka w'ubuhanuzi utubuza kurya inyama, nimurebe byose dufite umwuka w'ubuhanuzi utubuza kwambara nk'abapagani, nimurebe byose dufite umwuka w'ubuhanuzi dutegeka uko tugomba gusokoza, nimurebe byose umwuka w'ubuhanuzi utubuza ko tugomba kugenda uko dushaka. Ndababwiza ukuri yuko aha mu mutima wanjye no mu wawe ntawe rizasigara rigetse ku rindi ritajugunywe hasi. Uyu murongo uraremereye, ngiye kuvugaho ibintu baromusorezaho. Yesu yavuze amagambo ati aha ibi byose mureba, namaze kubivuga ruguru, ntawe rizasigara rigetse ku rindi kandi ritajugunywe hasi. Ngiye kubabwira amagambo aremereye. Yesu yafashe Satani mu ijuru, areba ubugome bwe bwose afite, yongera kumureba mu ngobyi y'Edeni ibyo yakoze, yongera kumureba mu ipice y'ibyo agiye kumukorera, yongera kumureba mu ipice y'ibintu agiye gukora arimo dukora mu minsi y'imperuka. Ahita abishyira kuri umurongo wa kabiri. Ubaha Yesu yaravuze Satani neza, uyu murongo wanditsemo Satani. Yesu yaramufashe gukira kuri uyu murongo wa kabiri, yafashe ubugome bwe bwose yifuzaga mu ijuru bwo gukora amategeko y'Imana, yafashe ubugome bwe bwose kugira ngo abantu babyumve neza. Ashaka kubisona abigishwa be bicaye hejuru y'umusozi wa Elayono kugira ngo babyumve neza, ababwira ko ntawe rizasigara rigeretse ku rindi. Kubera iki? Reka tugende. Uyisomye muri Ezekiel 20:13 twahabonye nuko Satani ni ubwe, inshuti yanjye tujyane, ni ubwe waruze ngo by'Imana yari yambaye. Reka tubasome twihute kugira ngo mwumve neza ntaza kubivuga, wenda abantu bakagira ngo nibyo nihimbiye. 13 tugiye kunyamo twihuta. Wahoze muri Edeni yango by'Imana, umwambaro wawe wari ibuye byose ry'igiciro cyinshi. Hano Imana, umwambaro wa Satani ryari ibuye byose ry'igiciro cyinshi. None ndagira ngo munyumve neza, Yesu avuze amagambo mu Matayo 24 ngo ndababwiza ukuri ko ntabuye rizasigara rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Kubera iki? Kwa dusomemo yuko Satani ni ubwe wari wambaye amabuye. None Yesu avuze amagambo ngo ntabuye rizasigara rigeretse ku rindi. Uyu nshatse gusobanura iki? Wahoze muri yango by'Imana, umwambaro wawe wari ibuye byose ry'igiciro cyinshi. Ndeko muzasoma amabuye yose. Satani ni ubwe kuva yava mu biganza by'Imana, yari yambaye kuko Imana kuva ku birenge ahantu hose, umwambaro we yambaye agacokeje, kandi ubwo bwiza bw'Imana yari yambaye bwagendaga burabagirana. Tuba tujyana maze bigeze muri Matayo 24 ngo ntawe rizasigara rigetse ku rindi. Ukuri kose kw'ijambo ry'Imana kuva mu itangira kugeza mu byahishuwe, ukongera bitambi muka w'ubuhanuzi, ntawe ni rimwe rizasigara rigetse ku rindi ritajugunywe hasi. Ngiki kimenyetso cyerekana ubugome bwa Satani, ngiki kimenyetso cyerekana ubugome kwa Yesu. Ntabuye rigomba gusigara rigetse ku rindi. Bavandimwe, ibi no tubyiga abantu bahari, umuntu ashaka kugira kubyumva ariko ashaka kubyumva. Iyo ubona dufite ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi, dufite na Bibiliya yuzuye, ariko ureba kuntu abantu bagomye kwigaragura mu byaha, urambwira ko iwe rihagaze. Usibye no mu idini muri rusange, ureba umutima wawe ko rihagaze. Ntabuye rizasigara rigetse ku rindi ritajugunywe hasi. Bavandimwe, Satani kuko ari wari wambaye amabuye y'Imana, kuko ari wambaye kuri kw'Imana, ni azagira uruhare mu gusenya inzu kuko yarayizi neza. Yarayizi neza. Iyo usomye
mu itangiriro 28 umurongo wa 10 reka twihute dusome twumve ntawe rizasiga rigetse kurindi. Ese rero Yesu yavugaga ni irihe kubera iki? Haragira hati Yakobo ava Berisheba agenda yerekeye Harani 11 agera ahantu buracya kuko izuba ryarirenze yendibuye mu mabuye yaho aragisegura aryamaho arasinzira. Haleluya. Yakobo yenzibuye kandi Yesu tumuto ngo ntabwo rizasiga rigetse kurindi, ariko ko iryo buyewe ridasiga rigetse kurindi we yarabigenza aragisegura arasinzira. Maze basoma umurongo waho ukurikiyeho wa 10 wa 21 haragira hati nkazagaruka kwa data amahoro Uwiteka azaba Imana yanjye niribuye nshinze n'inkingi zaba inzu y'Imana kandi kubyo uzaguma byose sinzabura kuguha kimwe mu 10. Yakobo sinzi gitangaje bavandimwe. Yesu ngo ntabwo yarisigagitse kurindi none Yakobo ibu yashinze hazaba inzu y'Imana. Haleluya. Yakobo yarashinze ahita ngo ibu yashinze rizaba inzu y'Imana. Haleluya. Yesu aravuga ngo ntabwo yarisigagitse kurindi ku nzu y'Imana amabuye yose Satani ashaka kwisenya ku buryo ntabwo yarisigagitse kurindi. Ntabwo rizasigara rigetse kurindi. Abahanuzi bakera bose bemeraga mu bintu bikomeye kuko yari amabuye yabaga yarateguwe kuko yabaga afite ikintu kinashushanya. Tubona iki so byo mu itangiriro ko Yakobo yenzibuye arashinga ahantu hahindutse inzu y'Imana. Yesu ni muri Yosuwa igice cya 4 nawe ikintu yavuze ku ibuye. Reka tugere turebe bavandimwe Yosuwa igice cya 4 turebe igice cya 4 twasoma umurongo wenda umurongo wa 5 haragira hati Yosuwa arababwira ati nimunyure imbere y'isanduku y'Uwiteka Imana yanyu muri Yorodani hagati umuntu wese aterura ibuye arishyire ku rutugu nk'uko umubare w'imiryango y'Abisirayeli ungana. Oya itegeko kugira ngo umuntu yinjire i Kanani umuntu wese akeneye guterura ibuye kandi akarishyira ku rutugu nk'uko imiryango 10 y'Abisirayeli ingana. Uyu bisobanuye iki? Agakiza k'umuntu akeneye kwibonana n'Imana ku buryo agenda kwifitiye ikitondero akandi akurikije uko imiryango y'ingana. Ibi mu byumve neza. Yesu avuga ati ntabwo ko umutora ibinongo mu byumve. Ntabwo babwiye ati mutore wenda imyenda. Oya ntiyabwiye ati mutore ikindi kintu runaka. Yabategetse gutora iki? Amabuye. Bavandimwe impamvu ibintu ndimo bivuga najyaga basobanukirwa n'ibihe byose Yesu yavuze. Aya mabuye yose n'umusoma amasomo menshi aha gusoma igitabo cya Samweli wenda igice cya 19 naho ukabibona ko Imana yatitsabise ko bagomba gutora amabuye. Uyisomye muri Daniel igice cya 2:34 havuga yuko iryo buye najya mwumve naho Yesu yavuze. Bavandimwe mukire kubyumva neza. Daniel igice cya 2:34 ngo ngiye kubona mu nzu Nebukadinezari yarose yabonye ibuye ritakozwe n'umwana w'umuntu ryamanutse rifite ubushobozi bwinshi giye kubita ku gishushanyo kandi ubwami bwaryo n'ubwiteka ryose. Bavandimwe kuki Yesu ngo ntabwo rizasiga rigetse kurindi mu byumve neza. Yarashatse kuvuga iki? Yari bagaragaza ko ukuri kose mwirisi imbere ka Yesu aza. Ukuri kose Satani azagusiribanga agukureho Bibiliya yose zateshwa agaciro kugeza ubwo abantu bazaba bafite Bibiliya abantu gusoma ibyanditswe byarabizahinduka nk'icyaha. Oya amadini zasigara afite Bibiliya gusa ibitabo bifite ko abantu batagendera mu byanditswemo. Ntabwo rizasigara rigetse kuri ibi ritashuguwe hasi. Ese ibyo bishatse kuvuga iki bavandimwe? Kubera iki gice cyari cyerekeza ahantu ndagira ngo twihute cyane tujye muri wenda muri Zakariya igice cya 10 umurongo wa 4 twihute kugira ngo dushaka kurutuza gusoza neza akabantu babimbishije. Ntabuye rizasigara rigetse kuri ritashuguwe hasi. Amasomo menshi agaragaza ko Abisirayeli iteka ryose isomye mu Mateka wa 2 ugasoma n'andi masomo aha aravuga ngo iteka Abisirayeli amazina yabo bayandikaga ku bisate by'amabuye niho yabikwaga. Bavandimwe niho yabikwaga rwose. Reka tuye muri Zakariya igice cyaho cya 4 umurongo waho wa 7 haragira hati wa musozi munini wita iki imbere ya Zerubabeli uzaba ikibaya azazana n'ibuye risumba yandi barangurira bati nirihabwe umugisha. Wa musozi we munini. Bavandimwe Imana kuvuza mu musozi munini wenda bakurikiye igice cyacu bazabyumva
uyu musozi twita tujye mu byahishuye igice cya 8 tukareba wenda ku murongo wa 8 hari umusozi tuzabona uzuva mu nyanja ariko ntacyo uzaba umaze kuko hari ibintu bizaje kwa ahubwo bwami umusozi munini uzaza usiribanga amategeko yose y'Imana kureho usiribanga ibintu byose bitwiyeho abantu bahiruka abanyedini gusa ariko batagira amabuye batagira agakiza k'Imana abantu bazabishwa ibyo bita agakiza ariko kadahari bisomye Yesaya 28 murongo wa 16 hari ukuntu bahavuze Yesaya 28 murongo wa 16 reka tujyane bavandimwe haragira hati nicyo gituma umwami Imana ivuga iti dore ndashyira muri Siyoni ibuye ry'urufatiro ryageragejwe haleluya ndashyira muri Siyoni ibuye ry'urufatiro ryageragejwe iri buye nta rindi ritari Kristo wageragejwe Yesu yagiye uburyo bwose natwe avukira mu rugo rukennye n'iryo buye rizima niyo bavuze ngo nta buye bizasigara rigeretse kuri ndi ritajugunywe hasi niwe bavuga ati ndavuga mbere yuko Yerusalemu irimbuka umva nzaba namaze gusibangana mu bitekerezo by'abantu mbere yuko ngaruka ibihamya byose by'ijambo ry'Imana Satani azashaka kugera ku mugambi we ntabwo rizasigara ry'umuhaze ese muvandimwe wakwisuzuma n'isuzuma ubona amabuye gihagaze muri wowe tarakase cyubahirizwa amategeko 10 y'Imana arimo yubahirizwa ibihamya byose birimo birubahirizwa uracyabana n'Imana nawe rizasigara rigeretse kuri ndi ritajugunywa hasi Ebyesho igice cya 11 ku murongo wa 10 tugeze ku murongo wa 27 ahantu ndagira twasoreze tureba ngo ntawe rizasigara rigeretse kuri ndi ritajugunywa hasi bantu munyumve neza bantu mutambaye Yesu ngabere rizima wowe udafite agakiza wakomeye kuri Yesu ku giti cyawe kuba ngo agakiza ngewe ngo umugabo wanjye ngo yaseze ngo riko fashwa ngo bishop yabwije nibwo njya mu mwuka rikamubwira ibyo byose bigiye kuvuga hasi birasaba agakiza ko umuntu ku giti cye ugaca imbere y'Isano kuko twebonye byagenze kwa Yesu ugahamya Imana iri mu mutima wawe utabwiwe n'abandi so n'ibyahishura 21 umurongo wa 10 kugeza umurongo wa 17 reka dusome twumve anjyana ku musozi munini haleluya kandi muremure ni mu mwuka anyereka ururembo rwa Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru ku Mana uyu musozi munini nusoma muri Ezekiel uzogera ngo wa musozi amagambo twihute maze barareka ngo ufite ubwiza bw'Imana kurabagirana kwayo gusa no kwibera igiciro cyinshi cyane nk'ibuye ryitwa yasipi ribonerana nk'isarakaye ntiwumva kwa kuri Satani yarwanyije Imana izakwambika abana bayo basigare barabagirana n'ubundi kuri Yesu kandi webwe rizima muvandimwe wakwemera Kristo akakwemera izima Imana itugire neza Imana idufashe kandi dushyire mu ruhande rwayo kugira ngo turusheho gusobanukirwa nayo umurongo wa 24 kugira ngo usorezeho baranditse ngo muri rwo ntazinjira n'ikintu gihumanya cyangwa ukora ibizira akabeshya keretse abanditse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'Imana icyo cyose muzabisoma mureba amabuye y'igiciro cyinshi ari amabuye yose ari muri hano byashuwe Imana irimo yambika abana bayo kandi ikambika umuntu ku giti cye kurindi abo mabuye arimo anyangira hirya no hino reka twe tuyegeranye arushaho kubaka imitima yacu dukomere muri Kristo dundika n'inzu yo ku rutare umwuka w'Imana twomataneho nawe twinane ku Mana kugeza ubwo tuyifatanya hakaramata mu izina rya Yesu amen bavandimwe twatangiye dusenga reka turasoza dusenga uwera wa Isiraheli niwe wabonye ibihe dusohoyemo bikomeye ko ntawe rizasigara rigetse kurindi turebesha amaso y'ibigaragara biragaragara nkaho utakiri mu isi kubera ko Satani akwibasiye akoresheje ibihamya n'abakibifite ntacyo bimaze ariko turasaba cyane kubw'umuburo duhaye udushoboza gushyira mu bikorwa kugira ngo tutegure ubwami bwawe uduhire kandi ufashe buri mwana wese kugira ngo dufate ibyemezo bizima byo kukwiyegurira amategeko yawe isi yanze uyandika mu mitima yacu mu izina rya Yesu amen.